Nyine nta mahoro, ako si wandeka, ako si y'umugorera nose ushaka iki? Bija wincika. Kuko ndakuze. Ese bija, ubu umuntu ubona ndi kukwiruka inyuma kuko ntwite gutya aravuga. Nose koko icya mbere cyo, nje twarumvikanye, duhana gahunda n'amasezerano. Ibyo wansabye narabiguhaye. Nose ikindi ushaka ni iki? Ni uguha amafaranga, twumvikana ko iyo nda ugiye kuyegeka ku wundi. None nimba byarakunaniye, nimba waragirire, nimba warabigenjeje ute, nje mbabara rwose, mpa amahoro, nta mahoro. Nubwo waramba ngo ugiye kunsubiza ago mafaranga, si umugogoro narose nkize, ntabwo nagemera, ni impamo ya Mungu. Ariko ubu ngubu akusha siko muzi gutera inda gusa. Cyangwa wikanira uyihubanuzemo, ibyo birakureba. Njye nkuremo indi ngano uku? None Nkuremo indi ngano uku? Mva mbese ntiwakwiye. Uri gushaka njyane nayo. Uri gushaka njyane nayo. Ibyo rero birakureba, nje twarumvikanye, ngabanyaho amagambo, sibyo? Kandi ureke no gukomeza kunyeneka inyuma, tujya n'utubonana akaba yateka wenda niyanjye. Ntuncika. Singucika. None ni igiki kimpuza nawe? Ntanda naguteye. Nanda wanteye, cyangwa ubona ari uko turi kuyegeka ku muhungu wawe ukagira ngo ni we wanteye? Iyo nda wayitewe n'amafaranga. Iyi nda ni iyawe. Mbabara wa mugore we, mbabarira, mbabara, unyihere umutekano n'umutuzo. Nkubabarira icyo ari? None se urakomeza kunyeneka inyuma no kunkwesheba, nta wundi biratanga iki? Nuguha amafaranga ngo inda yegeke kurinde uwo twavuganye uramuzi, sibyo? Rero mbabarira, ibyo nimba byarakunaniye, nimba byaragenze ute, ntuzongere, ntazajye n'ubwanwa ninjye waguteye iyo nda. Bija winera isereri pe. Banza unyumve. Ntumve iki? Umuhungu wawe naragiye mubwira ko yanteye inda, si wari wambwiye ngo tuyimwegekeho? Naragenda bikora, simaze kubimubwira. Kuramo tuyimwegeke, kura uvuga uti si wowe wambwiye ngo ngende nyimwegekeho? Si ukuyimwegekaho se? Ni weho bireba. None si wowe wanteye inda nyine? Umva, yaciye mu idirishya. Sinzongeye kumva iryo jambo riri kuvuye mu kanwa ngo naguteye inda. Wanteye inda. Wayitewe n'amafaranga. Bija, wanteye inda. Ziba hasoni. Nese waragiye urayimushinja arayanga, umuhagara amafaranga aranga. Ndabizi uriya ni umuruku, ni umuryoko, ni umva ni umunyenzara. Nubwo cyaba ari inoti y'igihumbi ashobora kuyemera. Ntabwo rero nawe wagiyeyo ureka kuburambesha. Nkuko Iki? Bija. Bivuze nk'ubu ubyaye he, dore dore dore. Bija. Genda uyimwegekeho, abana nakurakuriza umwana azavuke basa tubone Nawe aho twahera. Nawe ukurakuza wowe se. Nta nakongera kukubira igitamo n'impamo. Have, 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 uramenye, uramenye. Ko muzehe. Ntiwongeye kunyura. Uri kubibona ko undusha imyaka? Ndabona rwose. Ariko si kubivuga ugenda hamaha. Wagezeyo bigenda gute? Hamaha dufate umwanzuro w'iyi nda. Nyine wagezemo bigenda gute mu rugo? Ntabwo nagiye mu rugo. Ndakubwiye, si wampaye amafaranga ngo duhurire mu kabari musindishe nyimubwire ko yayinteye? Nuko. Namaze kubimubwira gutya, akibyumva agikubita mu matwi y'ijambo ngo ndatwite, yahise aca mu idirishya arancika. None se murabona muri bunyihakane mwese? Ubundi ntabwo twaryamanye mwese ariko. None ago mafaranga gari he? Nayaguzemo utubuto yasigaye. Sinakubwiye se mwongere kundindagira? We yabije. Babarira, mwongere. Bija, ntabwo ncika. Sinkubwiye, nta n'icyo wambwiye, waragariye. Kwihambiraho. Mana, gusa uko kubumba igenjeje. Dufate umwanzuro w'iyi nda. Kuvamo ko ntibigishobotse, dufate umwanzuro ariko w'iyi nda. Twakora iki ngo avuke yagwengeye? Nta kuntu wanywa ikinini cy'imbeba. Mwese mwajana. Kugwengera ni ugupfa. Oya, umwana wanjye ntabwo namukura amaba yose ari we wenyine Imana Mba rero. ikakuma. Mbase ino nguherekeze, sibyo? Hari ibindi aguhaganye, noneho turebe ko ari mu rugo uhita umwihagika nyine nawe ubikore kwaje ko ati iki n'iki. Tugende noneho, ntabwo ncika, ntabwo mbura byose nk'ingata imenye, simbura umwana ngo mbure na Nawe nimba tugezeyo kora ibintu ufite logique, sibyo? Uramenya udategereza ngo ninjye urabumubwire iki gitekerezo, yahita amenya gahunda. Mubwe ko iyo nda wayitewe wenda n'umuntu utuye hehe se? Reka ikuzimu. Ari gukina. Ego kena reka gakine mu mahoro karindagira. Bari hano, uramenya icyo avuga ngo nyine uramenya icyo sigara rindagira. Chéri bija. Nutaza urandindagira. Chéri we. Ube n'amaki asubira menshi. Chéri, wambabariye ukandinda, chéri. Waje se ukamureba. Uti? Manu ni Mishu. Mishu uraho? Naho uraho nahagera. Ese waje ukumva? Kundebera mu idirishya mama. Ako se wasuhutse. Muraho neza mubyeyi. Ngo mubyeyi, uziko usuhuza wagira ngo ntabwo nzi. None se uje muri maternité? Ko wibeshye ibyo bintu ntabyize ukaba uje hano? Saba ngaho ngwino mbyaze niba ari muri maternité. Oya. Se wasohotse tukavuga. None se urashaka kuvugana n'amaguru? Ntago ngiye uri kumbona. Urashaka ngiye cyangwa urashaka amaguru? Okay. Bizi gutera inda gusa. Ubu gutera inda nicyo kintu ushoboye cyonyine. Ariko wa mubyeyi we urinda umbeshyira ngo ndatera inda, utabeshye ibi biro byagutera inda jewe. Urabona ngiye ibi biro byatera inda umuntu ungana, noneho reba ukuntu ungana. Wagira ngo ni umuvumo washimye ubutaka, ariko utabeshye urabona natera inda koko. Mu buriri ntabwo twareshyaga, ntabwo mu buriri twanganaga. Ubu aka kanya nibwo ubonye yuko ndi munini utashobora kuntera inda. Umenye ko kwari ukudoma ngo bya. Manu wanteye. Ariko se gute? Ntabwo naguteye inda. Noneho niba utaruzi n'ibindi, noneho nta nubwo ngiye mbyara. Kwa muganga banywemo nyababyeyi. Manu uvuze ngo ntabwo wanteye inda. Manu uvuze ngo ntabwo wanteye. Kandi nabyara. Gise ndabyara. Hari aho wajya kubisubiriramo ibyo ngibyo. Ahubwo hari akantu nagufasha nakorohereza, urumva wenda nkaba naguhamagarira ambulance bakazakujyana kwa muganga, avuga nti umubyeyi ayobye ibitaro. Manu naragufashe ndakujyana mu kabari turi kumwe nkubwira ko ntwite, urancika uca mu idirishya. Ase uriya wabonaga Kigali ari nini cyane ku buryo ntazakubona. Herewe ndaje rero. Urumva ndaje akantu kaza kagaca mu idirishya gutya, urumva katera ndatabeshye ko ngiye gushaka ukuntu nakwicara hano. Hanyuma nuhicara nzahava. None se ubwo urashaka gukora hano? Narayiteye se ngiye narayiteye, ntabwo twamenyanye ngiye ndi umukobwa umeze neza, none unyiciye akazoza ngo nkengwa urandongora. Kuki? Urandongora turabana mawe. Sinkurongora. Urashaka ako se man uri gushaka ko ubuyobozi? Ariko se ubuyobozi buraza mu kibazo cyacu, buraza bwinjire mu nda buvuge ngo iyo nde ni iyanjye. Ubuyobozi buraza bwinjire manga burebe ukuntu umwana asa. Okay, jya kwa muganga barebe gutya bacishemo cya cyuma bacishaho barebe nimba umwana ari uwanjye. Naza atavuga uburi mubwo ntago azaba ari uwanjye. None se ndabeshya? Ako man ubwo kuri gutinyuka ukanyihakana ngo nagwa nteye inda. Reka nkubwize ukuri noneho, sibyo? Ngo muri abana babi pe. Ntago turi abana babi. Reka nkubwize ukuri, inda yawe sibyo? Nibyo koko byarabaye pe, ariko inda yawe ntabwo nyizeye rwose ko ari yanjye. Ako man none se ntabwo twaryamanye? Nese ibyo urabisubiramo? Urimo urabisubiramo ubibwira nde? None se ko ndi kukubwira ko ntwite urubuto urashaka? None se iyi nda uretse ndatwumvikana. Reka njye mu nzu nduhuke ndarushye wine iserero mwamwicaye babyeyi. Ntongeye kunyita ababyeyi. Ese ndi umubyeyi wawe njye narakubyaye. Ahubwo ajya kunzanira agakombe kuko njyewe mereza agakombe nciragura buri mwanya ndaruka. Indi ingana gutya se umuntu aba agiciragura? Reka nkwihorera ahubwo rwose uzi ko utabizi neza. Njyewe reka mbe ninjiye mu nzu umpe n'amazi yo kunywa manu. Sibyo? Umva si ngwino nkubwire nyine ibyo. Ariko manu ubu se ubona ko ndi kugusekera? Oya wiseka. Udatuma ndakara. Oya wirakara mabuja sibyo? Udatuma nza kurakara rwose wirakara. Ako se gukomeza unyita ngo mubyeyi? None se umubyeyi si umuntu nyine w'umubyeyi nyine? Reka ugiye kubyara iminsi mike uraburi muri wirakaza umwana wanjye. None se basi ndayemeye sibyo? Ariko urabona nawe ahangaha ntabwo waza mbana na vie sibyo? Ntibyakunda sibyo? Ahubwo njyewe sibyo? Twakumvikana nkajya nanga indezo buri kwezi. Ubwo rero Ay'ibitaro, sibyo? Nkayaguha, sibyo? Mwese mama. Uretse muzana amafaranga yo kuyagura. Genda uyazane. Nakubeshye no kumagaza, sibyo? Ariko ejo tuzahembwa, sibyo? Urumva? Byibuze. Aya ngaya arishyura inzu. Ntabwo none bwahibaze, none ngenje kukwishyurira inzu, genda. Ikibazo dufite ni icy'umwana. Ntabwo nyibasha kujya ku kazi, urabibona. Ndabizi ntukibasha ku kazi nyine, gufasha ya no kumagaze mu rugo aha ngaha, sibyo? Ariko ndavuye ngo ejo tuzahembwa, nzakuzanira, sibyo? Ariko ujye no kwa muganga, sibyo? Kandi ntugende kuri moto. Ndetse ndagenda n'amaguru. Gende n'amaguru basi. Ariko iyo wihangana ukavugira nko kuri telefone aho kugira ngo uze kubyarira aha ngaha, niko byari gukunda. Nabyariye aha rwose. Manu, ndibutse aya ntabwo yaha nyine y'utubuto. Kandi mubwiye ko nzahembwe, ukizana nzayazana rimwe. Ewe! Ejo nutayama nzaza kuyafata. Cyangwa ubwo umwana niwe uzaza kuyifatika. Urabona uko ugenda uko uzaza kuyafata koko. Umuranzayazana. Gutera inda ari umusaraba. Muzehe we! Banza ukore ku mwana. Korosha kari gukina. Nose biciyemo birakunze. Birakunze. Aremeye. Ndagiye. Nyine mbanza kumubwira arongera aranga arahakana. Noneho nanjye namubwira ati niba byanga byari biri mu kuri nose wapfa kwemera inda utate. Yumva rero, ubwo nizeye ko ubu noneho ni ukwidagadura. Sibyo nakubwiraga, rega uriya mwana nta kibazo. Umva, usika yemeye n'umwana agahita akina numva. Umva mbese, ikintu gihari rero, ubu tugiye kuja turidagadura, uje ugiye kuzuriza. Ubu none. Nawe rero ariko, igihe muri kumwe, uje muhe utitangiye itama, wirekure, wibambure, wisandaze, witagaranye. Nta kibazo, mugiye kujya mukurakuza mupfa kuba. Akora ibyo ashaka. Ubu nta kibazo we. Nizere ko ubu rero biciye. Kuri gutinya gufata. Waja kumuha akabari gufata. Umva ukuntu gahita kakira. Dore dore, ego wa mugeri we, ubwo ni umugeri. Ikintu gihari rero, ntacu wongeye kuja turisanzura twidagadura. Ubwo ibonye nyera, erega nta kibazo mbaga mfite. Umuntu ukuze w'umusaza ugeze mu iki kigero, kuko umuntu agiye gutera inda hanze, ni ibintu biba bitumvikana nyine. Oya humura, ubu umwana yabonye nyirawe, inda yabonye nyirayo. Ubwo rero nanjye ndarena kuko nshoboye tuyimutsindagire. Icambere cagomba kumenya ngo tuyimwegetse hatari. Ewe. Nibyo muze. Nibyo. Ngayo nguko rero. Watwise gihe ki? Ewe ntabwo nari uratwite disi. Dore papa w'umwana n'uyu. Eko. Mwa urakagabo sha, kora. Kora hamwa. Uri intwari. Shirize ko size yishimye. Ndagushakira inzu rero, ndagukodesha inzu muzabamo, kandi uyu mwana ugomba kumufata neza. Sibyo? Bamwise nde? Bamwise nde? Ibyo wamuteye. Bamwise nde? Nese wakwita umwana izina utari uwawe, ahubwo wowe muri gutegurira ihe zina. Akugiraga amabanga. Hanyuma se umutsindirano. Niba ushaka izina ry'umwana, ariko ubwo nijye uzashaka izina ry'umwana, cyangwa izina ry'umwana rizashakwa na muzehe. Tsindira. Gutsindira. Tsindira. Ako se papa, uri papa. Uri ipapayi, uri parapapapapapa nka kwa kundi moto igenda itogota. Uri iki ki? Ibyo mvuga se nakubyumva. Ibintu byose biga mwabwaga nabyumvaga. Mwebwe uragenda urangiza ukajya kuneka umukobwa. Erega nacyo kiraza kikajya kikusindisha. Sinari wowe wamuteye iyi. Ubundi wa mukobwa rero kuri ikigoryi, ubundi gute wumva usangira uri busangire ufata umuhungu ugafata na se bose ukabakubakuba, ubwo se uwo mwana azitwa Ibyo se ubikuye? Ibyo uri kuvuga ni ahantu mbikuye. Urambabari. Kubera ko n'undi uzajya uyikurakuza, sibyo? Wine ukajya widagadura, hanyuma nawe akajya ama atitangira itama. Hanyuma rero nubwo ari byo twavugaga, ariko ibyo bintu numvise nabi. Numvise nabi. Hanyuma rero kubera ko amatwi yanjye yumva nabi, sibyo? Kandi n'amatwi yanjye ntabwo ateze kuzumva neza ibyo uzajya uvuga, sibyo? Biruhande. Umva, wamugira hande utamugira hande, Imana ishimwe kuba numvise ijambo. Ariko nawe vyereka ngubwize uko nuvuze ngo shaka inzu, noneho iyi nzu urayitahamo, uribeshya urayinjiramo, ndagusatura urwo rukwe ndukureho. Ikindi cya kabiri, uribeshya utera induru ugira ikintu uvuga, uzamura amagambo, ndaguteza ubuyobozi, sibyo? Hanyuma bazatujyana muri laboratoire barebe nimba uyu mwana koko arahumuriye nawe uko kimeze. Ese ubwo urankubita kuko ntwite, uzi ko ubuyobozi bwaguhana? Hanyuma uzi ko ubuyobozi butaguhana, uzi ko icyo ari icyaha cyo guhoza umojeje ku nkeke, ushyizeho iterabwoba. Muze, ibyo ni ibyanyu, musigare mubyivuganira. Icy'ingenzi nuko mugomba kurera iyi. Wakigorye urumva njye nyirimo, njye ndacyarimo. Ibyo ni ibyanyu, ibyo muze, ibyo ni ibyawe. Twese twararyamanye ari wowe Manu. Muze tugenze. Hajya ubu ntabwo yavamo ingana gutya. Gusa twumvisha. Ntayavamo ra. Ko nasize agiye no mu nzu. Ngo? Ko nasize agiye mu nzu atwumvisha, yatwumvirije. Umva muze rero njyewe ntabwo nakuramo indi ngana gutya, singiye kujyana nayo ikampitana. Shaka uko tubikora. Niyo Bosco niwe waririmbye ngo biryohe iyo wisatuye. Ye. Tangiye se kundirimbiraho uturirimbo unkiniraho. Tutaha turashitire kundi kuntu tubigenza. Mpa amafaranga rero. Gavehe. Mpa amafaranga nyine mbone n'utubuto, ubusa kuko ubu ngubu ndabwirirwa ko nabuze icyo kurya. Ziba nuransadukaho. Ubwo ngera unyimpe. Yes, ni Manudi wanyu cyangwa se Manudi show, ubwo ni kuri social media zose. Ni show pa kuri pa. Nana barapira man. Ariko ntabyo nkoze. So jya kuri YouTube wandikemo Manudi show, ugira filime zanjye urebe banga zanjye zose mba nateguye. Ni Manudi show cyangwa se nyite Mucoma bro.